Mwiriweho neza, nitwa Jojo, ni njye ugiye kujya mbana namwe kuri iyi channel tuganira ku byerekeye ubuzima bwiza. Nk'uko mubyumva, tugiye kujya tuganira ku bimera Imana yagiye iduha, tuganire icyo bivura se, icyo bifasha umubiri, ibyo byungura umuntu. Tuzajya dufatikanya hamwe kugira ngo tugire ubuzima buzira umuze dukoresheje ibimera Imana yagiye iduha, duhorana, tubana nabyo, dukoresha buri munsi, hafi ya buri gihe. Tumenye ukuntu wabikoresha neza bikakugirira umumaro, bikabasha kukurinda indwara, ndetse n'indwara urwaye tukakubwira ibimera wakoresha bikabasha gukiza iyo ndwara. Hamwe natwe rero tuzajya dukomeza tugenda twungurana ibitekerezo kuri icyo kiganiro, dufatikanyije hamwe namwe, twige ukuntu twagira ubuzima bwiza, tukabasha gutera imbere. Burya iyo umuntu afite ubuzima bwiza nta cyamubuza gutera imbere, kuko nta kindi kiba kimubangamiye. Ariko iyo urwaye, ubuzima bwawe atari bwiza, n'icyo ukoze biranga pe, biranga. Ariko ufite ubuzima bwiza wabasha gukora kimwe, cyakwanga ukajya mu kindi, cyakwanga ukajya mu kindi, kuko ufite ubuzima bwiza. Nabasabaga rero gukomeza kubana natwe, mugakora subscribe kugira ngo ibiganiro bitazajya bibacika, mujya mugenda mukurikirana buri kiganiro twagiye tubashyiriraho, mugende mucyumva, mugikurikirana bitabacitse. Kandi nkabasaba kujya mukora share n'abandi batashoboye kumva no iki kiganiro babashe kukimenya, babashe nabo kucyumva, kuko kizagirira umumaro haba umutoya, haba umukuru, haba umusaza, haba umukecuru, twese iki kiganiro kizatugirira umumaro. Nabasabaga rero gukomeza kudukurikirana no gukomeza kubana natwe. Inyunganizi yanyu irakenewe, ibitekerezo byanyu birakenewe. Sawa rero, mukomeze mugire amahoro y'Imana. Bye.